Wilson Bugembe is my name. I'm a pastor, Uganda, Kampala, the worship house, or call it Light the World Church. I am a believer. I love young people. I am, what? I... Oh, yeah. Oh, yes. Yeah, we were born in a family of five. First born passed, I was the second born. Yego, tuvuka mu muryango w'abana batanu. Umwana wa mbere yarapfuye, ni njye ukurikira, wa kabiri. Wa gatatu yitwa Dennis, ari we ndirimba mu ndirimbo yanjye yitwa Buza Buza, nawe yarapfuye. Ukurikiye ni Brian wariho ni Dr. Na uwa nyuma ni Isaac, muherezi wacu, nawe yarapfuye. Kuri njye, urumva urupfu ni ibintu nzi kandi bibaho, narabibonye n'amaso yanjye, abantu bapfa umusubirizo. Hari imyaka nk'umyaka '93, '94 haya mu gace k'iwacu abantu benshi bishwe na sida. Ya icyo gihe abantu ntabwo bari babizi, bumvaga ko sida itabaho, babifataga nk'amarozi. Abantu benshi barapfuye, ariko abantu ntabwo bari bazi neza ikiri gutera urwo rupfu. Abantu benshi hari iwacu barapfuye cyane. Ndibuka n'umuntu wa mbere byemejwe ko arwaye agakoko gatera sida yabonetse mu gace ka Raka kandi hafi y'iwacu, ariko abantu bakegaga ko ari amarozi. Ndashima Imana kubw'umwe mu bantu bakomeye wemeye kumugaragara ko arwaye sida, kuko abantu barabicecekaga cyane, kuko abantu bapfaga ntamenyekane ikibije. Ariko hari uwo nibuka witwa Phil Bongri Retire, yaremeye akora video avuga ko abantu bari kwicwa na sida, avuga ko nawe arwaye ndetse kuyiteguye gupfa, bakajya bayitwereka ku mashuri. Rero njyewe nabuze byose, nabuze ababyeyi, inshuti n'ibindi byose kubera sida. So for me I lost everything. I lost family, I lost dad, I lost mom. Jesus picked me up. Ariko Yesu yarampagurukije, aramfata angira umwana we, icyo kindi ku mutima. Rero nk'umuntu udukurikiye icyo namubwira, ubuzima ntabwo ari inzira iriho rigororotse, oya rwose. Ariko Yesu ashobora kugukura ahariho hose uri, akakuzamura aho utakekaga, akagukura ahantu hose waba wije. Niyo waba uri kure bingana iki, niyo waba uri mu nda y'ifi nka Yona yagukuramo, niyo waba uri mu rwobo rw'intare nka Daniyeli yagukuramo, niyo waba warabuze byose harimo n'umuryango n'ibindi byose nka Esteri yagukurayo. Yego rwose, ibyo mbajije nibyo. Ariko Yesu yampinduriye ayo mateka nk'uko yahinduye amazi. Yesu.